μουτιμά ουρίζει μια αμαρία να σειρά ισούζει μανίτσι μάναν τα νάνιουε τα νάνιουε παντζησίγι τάμπο ισούζει μανίτσι σέντια μουε. Kwa chumba tukareba wa mtu tukagira ngo yapfuye neza burundu akugama yego twasanze agarapfa hanyuma muratekereza gukora iki dufite igitekerezo fada turebye igihe tumaranye n'uburyo wagize gutyo katurera ntahepfo ntaruguru tugira kwebwe dufasha umwanzu uko twemeye gushira mu bikorwa ikintu cyose wadusaba ke uku dukora iki kugira ngo uriya muntu tumukure mu nzira taza guteza ibibazo murabizi se buryo ushize twe twahubutse buriho birakwiye ko tubanza kwicara tugatuza tugaplaninga neza gakura ibintu tubona ko ntangaro icyo mundira fada ni master plan njye numvaga mfite igitekerezo kera uko bitinda niko umuntu yazadukoraho icyo ukora cyose rero ugire ngo tuze kwihuta shenge yesi bosi Waje kurimo kunindira bite? Nyanda tinda. Bosi. Njewe. Ako bosi nuga kure ku mikubuzi. Ubu gukoza onje nakora ku iki? Hano guca. Bosi bite sinda kubona rero. Uri kureba iki? Ndi kureba. Singaho. Njewe ndeba. Kureba ibyiza bitatse u Rwanda. Bose uravuze ngo ndimara n'imparage kuki ngo uravuze ngo nje ndimara n'imparage ariko ndibukaje urambonamo impara n'imparage twadusimba tugendaga guca turaje turazamba nase uvuze ngo ibyiza bitatse kureba ibyiza bitatse u Rwanda ako tuvugisha ukuri bo kujya ujya mu Kagera impara niyo mparage cyangwa imparage niyo mara kuki kukusuraga amaparike impara niyo mparage cyangwa imparage niyo mpara impara ni impara imparage ni imparage bose urumva gute ese ntiwabukunda ibyiza bitatse u Rwanda none se nini impara iri ni impara imparage nawe ni imparage none se mbwira ariko ubundi buriya iyo witegereje nanone ukareba muri natire ubundi iyo ubona ingwe ariyo ntare cyangwa intare niyo ngwe yakusino no wabaye ute byagenze bite reka da nukuri meze neza mwuka wera aracyansura ingwe niyo ntare cyangwa intare niyo ngwe cyo gutekerezo cyanjye sinzi nimba kumva ngiye ukubiri n'icyawe oya ibyo nibyo nibyo ariko nanone tugomba kwirinda ko twagwa mu mutego cyangwa twagwa mu cyuho sibyo ibintu nukubikora mwibanga cyo nacumicu mwibanga rikomeye ico kabisa ku buryo nta muntu n'umushaka kurabuka ubwo mushatse guhubuka mugakora ibintu huti huti hariye mwasanga mwishyize ku karubanda ibyo ariko
ariko usecyo urashaka kukubyira fada twe turagusiziranye nk'abana bawe warize nako tuzagutengwa oya nayo ndabizeye kera cyane umva ko turi mu murongo ndabizeye ahubwo meze neza nuko bitegura we biva mu nzira icyari utekereze plan yuko tuzabisoza ndee uzatubyira twa bitari kera mwe mu mumparire ntekereze ukuntu tujye kubipanga ubundi mwe namwe mwe muri tayari ikibura ngo kutubwira ngo go ahead ibyo biroroshye kera cyane twa turabirangira biroroshye reka ndabakunda ukumva nko kumentari sa ngiwabirereye se oba kumentari sa mutangiye ko abantu babagaho eh bada ndo je na mfite gahunda yo kujya guhura n'abara basore reka manuke kugira ngo duhure duplaninge by'akazi uyu wugenda genda ndasiko n'amana ntuze kujya kure umenye ko dufitanye plan na na father ya kandi nimugoroba muzekare tuganire dufite nakantu turimo n'ukudutamo abana banje ngo bakwafatanye hari ukuntu wo uzana ibintu byo kwihuta kera hari ukuntu utekereza wenda kuzi iri kumwe na father nagushaka kumuvira ruhande nyine guma aho ngaho reka je je gukora gasimbuka simbuka turaza gukora nimugoroba ko boss nawe rwose ubanza utarabonaga ibintu tabyinshi bishoboka umunakubaje ngo umukobwa ni umukobwa ni umuhungu cyangwa umuhungu ni umukobwa wowe wamusubiza gute njewe nahita mbabwira ngo imana ija kurema muri edeni yabanje umugabo imaze kurema umugabo ihita imusinziriza ikora mu mugore imaze gukura mu mugore ihita imubwira ngo uyu nguyu nakara ko bumara yanje nakagufwa ko mu magufwa yanjye ngazitwa umugore kuko tugamba twinshi none bose ndakwanze nge ndi kugusobanura nk'umunyeshuri w'umuhango gahitoza n'ibintu byinshi cyane nyine nimba ari impara ni impara nimba ari impara je ni impara nimba ari intare ni intare nimba ari ingwe ni ingwe se tu bose rwose nsi ubundi mwe iyo mugiye ku kazi mukagerayo mukavayo mukongera mukagaruka mamuva bimeze gute se ubundi ku kazi mugira abantu babaganiriza cyangwa ubwo mamucecetse cyane mukumva mufite nirungu ryinshi bimeze gute cyenge ikintu ngukunde rwose iki iki stories avaye najya stories Ko wavuze ngo uzaje ukunda kuba uri hano kenshi nyine guma hamwe nyine nakubwiye ngo ni karibu mu gitaramo cya shenge n'imikubuzo n'ibimamiyo ntakundi nabigenze kuko sinekereza ko kazi habaye umuntu umeze nkanje ngambwize ukuri abagayo oya bamukora eh wabona cukura umunsi uzambwira ngo nzaje nshiceka nzahita mbinduka bambe kazi musakura tambitse Izubarira siwa Umucyo unesheje umwijima Hagurukurimbe uti Hari icyizere Cyo kubaho neza Ubesha abasha guhindura ibuye umutsi mva mu rero kiki nutakire mu mutwe wawe yuko nyina ateze kuba umugabo wawe je umugiriye impuhwe sana sana forget me tani kuba mu bundi Nabuze ngo nabona umugore wawe. Never. Never and ever. Ese. Ese ubundi umenye imbibi. Mugira uwo muntu. Oya. Tugira ubudayimoni nk'ubwawe. You hear? Just call my sister or my friend or my devil. I'm your big sister, Gigi. Not. And you know that. Big sister. And you know I love you so much as my sister. Gigi, please, you have to calm down. Ibi bintu twabiganiriye inshuro zihagije. Ngusobanura ko uko byagenda kose nta kintu na kimwe cyahindukaho uretse kuba nasubirana na Sheru wanjye nta kundi byagenda. Ako boss,
Uziki wambu ya marinete na kubona ganeza mbaga ni kubona umeze nga bose ya likona none nga wana umeze neza nga bose nga wana nanone uri mwiza ariko nanone nga wana vili kungora ariko none honga vuga nise mbosi wanje buri ya wali kumbona Ariko bitewe no giye tumaranye hari yindi step ushaka gutera kujya ku rundi rwego mushaka kujya ku rundi rwego ari rundi rwego dushaka kujyaho tukava ku rugo twa ku rugo twari turiho tukajya ku rundi so rero ndashaka muri no minsi zaje ntakare urumva twicare nkanga cyangwa sara muri jaride mu gihe atari kizuba cyinshi cyangwa se mu nzu urumva vivere no mu gikari nyine ahantu hatuje kicare tuganire urumva nje kuvugira amagambo meza y'urukundo nzabwira uwo muntu ne ndashaka nko kwitoza sinagubyumva basiri kunshaga kandi ugiye kubashenge nawe ugiye kubashenge w'umugabo mukanyaru uri kumbwira ndi kuvuga ibintu byinshi ngo bitumvikana nawe ibintu uri kuvuga nawe ndi kubyumva nyine mu magambo make nyine hari umuntu hari umukobwa nkundana nawe hari umukobwa ukunda yego so ndashaka nzajya nkubwira amagambo meza y'urukundo yisa na mitima kubyo nzajya nyamubwira kumva arishimye ariko mbere uko mbimubwira nshaka nzajya mbanzanya kubwire urumva mbyitoze nyine mbikubwire nk'aho ari we ariko atari we nyine mbikubwire then nawe ningenda mbimubwire bose wansabye serivisi nyinshi nanjye ndabizi ko arizo wamfashije ariko ico kirakomeye urashaka kungira ikibaho bandika hose bari kwiga kibaho kandi kunukununga nubwo ngubwo nagushobora kujemera y'umukobwa mubwira ibigambo byiza byose ufite usako kantu mushyizemo kare sawa kiba ubusobona kugira ikibaho bigakunda umukobwa mwiza nkawe sinabwo nshaka kuba ikibaho bandikaho bari kwibwa kwandika you have to understand that twese look at you do you think ko ndi umutegero mutima so okay let me guess mwayicuye n'umugabo wawe ubona ko ndagapira abantu bose ugomba gutera right you are my young sister for God's sake I am your young sister but nayo ndakunda right did you forget that did you I didn't no you're judging me I'm a no you judge me I'm a devil right I'm sorry ari kugomba kubyakira bi do you want me to respect your feelings what about me please what about me that is in the past byararangiye ni mu gihe cyahise ibintu byahise nago bigarukiranage ubusu urashaka guforcinga se umutima we kwa gukunda kandi bidashoboka ese ibyishimo byanye naga ari byo byishimo byawe ubu mu bintu byose nanyuzemo gi mu bintu byose nanyuzemo mu buzima bwanjye kandi ko ntakintu nakimutazi you are my sister and my best friend what ubu ntanu bwo ngwama just yawe uyu nguye akantu alex just amahirwe yo kuba nagumana n'umukabo wanjye urifuza iki wundi mu buzima ibi byose biguterwa n'iki sis urabizi ndagukunda na kwitangira bakankuraho n'ukuboko cyane kuguru ariko ku mugabo wanje mana yanjye nubwo isi yabirangira ntago nshaka ku giving up
ntago bishoboka sese ntago naho nakugurana ibyishimo byanjye. Oh wow, exactly. None ngende Jesus kubyo nugurana ibyishimo byanjye waragiye with you all the season kujya mu kimase, right? You left him alone, right? You left him. Did you forget that? So, after that, can I ask you? Then the baby was just like that. He's my first love. Who? And you know that. At all. Do I care? He's the. Akuri kambaze mbabaze. Ubundi byose ni byiki? Wose mbabaze. Ujo abyumve nabyumve nabo ushaka kunakundana nabo. Alex. Ubundi niki twagukurije tumwe. Ubundi uribuka. Uribuka iki? Gege. Ujye ubona ubuzima bwa hanze bumeze bute. Usiko byananiye kumenyera. Ako sikuri kuba gutyo kugira ntabwo wabuhozemo. Gusa aka kanya urabwibagiwe. Ntabwo mbwibagiwe ariko nyine birangoye kubera yuko kumva nari maze igihe kinini mu bamansera menyereye ubwo buzima, urabizi imyitwarire bagira, ibintu byose usanga twigengesera, inshingano za kiliziya, ugasanga turi mu buzima budahinduka. Ariko ndajya nko ku muhanda abona umusore arandebye nkumva undi se wajyaga. Oya, nagiyeyo kuko narabikundaga reka. Kandi nuko uko nyine bitamereye nk'uko nabishakaga, kandi urabizi n'ababyeyi banjye nibyo bashakaga, ariko komeza ibintu reka. Si nyine ntabwo mu buzima tubona ibyo dushaka, hari igihe byanga. Nyine narabikundaga urabizi. Ya rero kwisanisha n'ubuzima bwo hanze biri kumvuna cyane. Uzakinda ubimenyera kandi si Marisa nzagufasha nk'uko mukunda. Abiza. Uzima. Nibagiye kukubwira amakuru menshi nakubwiyeho duke. Ndo mu kibikira. Ntabwo nari nzi ko nyuma yawe hari undi muvandimwe nafunguka. Nagiye mu kimansera mpurirayo n'umwana w'umumansera wundi, gusa ntabwo twabaga muri congregation imwe. Ariko yitwaga Utuje, yari umwana mwiza ndamugutuye. Yambereye umuvandimwe, ambere inshuti magara, ambere ubuzima. Buri kimwe cyose twaragisangiraga, iyo nababaraga twarababaranaga, nakwishima tukishimana. Noneho hari agashyamba twakundaga kujyamo. Ndabizi no gukunda amashyamba bawe. Uba ndagakumbuye. Tukagenda tukicara, noneho imaze gutwita yanzaniraga intoryi, akanzanira karoti. Yeswe, nta kintu nigeze mbura. Ni ukuri ni umwana mwiza. Ntabwo urenze abantu nk'abo bagiye iwawe. Akazajya aganira n'umwana mu nda. Nanjye byarandenze. Mbese yambereyeho ntarindi cyane. Tuzamuze nawe. Ariko ntabwo uzi ikintu najyaga nkumbura. Keri, najyaga nkumbura umuntu witwa Alex. Uribuka ubwana bwanjye nawe. Twari dushimishije, twari inshuti magara. Yari sheri wanjye urabizi. Namukumburaga. Ariko ubu ndaje ndi tayari, ubuzima bwose busigaye ni njye nawe. Kevin, tubizi kuri mukuru wanjye. Yaba, kandi ndagukunda cyane. Urabizi ndagukunda nanjye. Ariko ibyo uri kunyibwishwa ngo wari ukumbuye Alex, ibyo ntabwo tumvikana. Wahisemo ikibiki. Ujye kujya mu kibikira aricyo wahisemo. Wahisemo ikibikira kurenza uko washakaga Alex. So, gumana ikibikira Alex ubu, iyi saha ni umunota wanjye.
uretse gato. Kiki, habaye iki? Kutiba wagira ngo warahindutse. Ntabwo nakiri umwana wanjye se. Ndi murumuna wawe, kandi urabizi ndanagukunda. Ariko nitugera kuri Alex, ubuvandimwe turarambika hasi. Ibyo umubwiye rero ni byo. Tugeze kuri Alex, turagushyira hasi. Cyangwa se uhitemo ye, wahisemo ikibikira. Ukeva, please. Kiki, babarira unyumve. Uri murumuna wanjye kandi ugomba kunyumva nka mukuru wawe. Alex urabizi nagiye mu kimansera ari shiri. Nubwo twajyaga dukubitana ariko ubu ngubu ndagarutse. Tugomba gusubira mu bihe byiza, tugasubira mu rukundo. Ugashaka undi mukunzi wawe. Kevin, Alex waramusize. Waramusize, waramunsigiye. Ni njye wamwitaye mu gihe utari uhari. Rero iyi saha ni uyu munota. Alex ni uwanjye. Nakubwiye ngo ndagukunda urabizi. Uri mukuru wanjye nubaha nkunda. Ariko nitugera kuri Alex. Ndakubwiza ukuri ndamera nkaho nigeze mvukana nawe. Icyo cyo kimenye. Ntabwo bishoboka. Alex ni ubuzima bwanjye. Ntabwo nashobora kubaho namufite. Nanjye sinamureka. Ibyo ngaho ni ubuzima bwawe, ntabwo mbyitayeho. I don't care. Sure. Yeah. Ubuvandimwe twabushira hasi nabikubwiye. Okay. Gaho tuza. Reka kugira amahane. Kandi unyumve unyumve neza. Hano hanze ni nawe umenyereye ku buzima bwa hanze, abasore mwirirwa mukubitana. Uzashaka undi? Abasore se ni Alex. Abasore ni Alex. Njye nkunda Alex kandi nawe nshaka. Ibyo byo kumbwira ngo abandi basore nabo nshaka wese abatwaye ntabwo bahari. Yesu nyine. Use nkumvishe gute? Ntacyo nshaka kumva, habe na gito. Nta kintu wambwira ngo nyumve. Kirimo ko ntwara Alex. Ugomba kunyumva, uri murumuna wanjye. We kutanyumva. Tugiye gutandukanywa n'umugabo. Cyane. Si cyo wahisemo. Waramusize, waramunsigiye. Ngaho basihangane wiriranye. Nise kurira nicyo gisubizo. Uragira ngo ari iki? Reka twaganira nk'abavandimwe bigashira. Kevin, Alex ndamukunda. Nkunda iki? Says. What do you want for me? Senguruce kumibumbe yose ituya munsi y'ijuru nshakisha uwo nakwita izina twitwa rukundo nazamutse imisozi ndetse no mu bibaya ndetse no mu mata mu mpande nye zisi ndetse no mu mirwa mikuru yose yo muri y'isi mu bihugu by'abirabura mu bihugu by'abazungu ndetse no mu bera nahuye n'abasaza ndetse n'abakecuru mbabaza ko bamumbonera basubije ngo bigucange nk'uko natwe byaducanze nagiye ku mavi ndasenga mazima nayo kabyara birakunyereka soma sima made gitonya nga munyange mbese ni nkaho nakina ndi kadahumeka w'umukunzi wa no ako ntukano birije ntukazana ibintu biri positive fata kadahumeka kageranya n'umuntu ntako ntugafata ikintu kiraho ngaho kikirobo ukigeranye n'umuntu ntago ari kadahumeka ntukishyura imwe ntukiyambika isura itari yo ntago ibyo ntibikunda sibyo wenyemerera ube umukunzi wanjye ubumbwira amagambo right now sibyo
kugira ngo nawe ninzajya kujya nyamubwira nyine ngiye ndeba ibintu bitagoye ngiye kugerageza kubera ko nawe uje umbera umwana mwiza ndazishyira heza ngufashamo telefoni ndambikiraho zitagwa zirahenda nase ibyo rero byawe ntabwo hano ntacyo biraba zihagarike gutya bo rero ngiye kubwira amagambo meza y'urukundo sibyo kuniye ndepe tujye nzanyabwira umukunzi wanjye ni fata gutya mu biganza fataze hakusura ntinya gira gutya kusishe tsana rikunda amaso ngira urabona meze nti ntabwo ndi kukubona se wantinyuye nyine ku buryo nzajya mvuga amagambo y'urukundo ndi romantike umukunzi wanjye akazajya yishima bose urawe urongeraho senkisa kuri ya mafaranga wari wanyemereye senkisa yonyine ndetse ibihumbi makumyabiri niba ari ugukorera amafaranga ngiye kubikora ariko reka nkubwire bose kubera ko uri umwana mwiza ntabwo ari ngombwa kuzanyishura sibyo noneho reka nkwemerere umubere mu mwanya w'umukunzi wawe mbwira ibyo ushaka kuzamubwira noneho kubera ko nanjye wagiye wumva ariko ntabwo ari nonaha gusa nzajya ngukenera uzongereze kuri peta nzajya ngukenera turatubikora nimba ukenera tubikore sibyo nta kigaranye kirimo umukunzi wanjye ntabwo wakumva uburyo umutima wanjye wishimye ntabwo nari nzi igisobanuro cy'ubuzima icyo ari cyo iyo naza kukugira umutima wanjye uw'agaciro uri uw'ingenzi mu bakobwa bose nagiye mpura nabo ni wowe w'ingenzi muri njyewe gukomereza ibyishimo hari byinshi nakakubwiye ukareba uburyo umutima wanjye usendereye ibyishimo ndetse n'ineza ariko kuko utabasha kureba umutima wanjye ntabwo wabasha kubyumva ndagukunda cyane nzakubera byose nta marira azashoka mu maso nifuza ko uzaba mu byishimo ndabizi ko iyi si turimo hari byinshi byadutandukanya nayo byose ntabwo nzabiha agaciro ahubwo ni wowe nzaha agaciro ni wowe ingenzi mu bihe byose ntiwakumva ukuntu bishimishije usigaye waragarutse mu murongo nshaka neza cyane noneho sheri buri kintu kinsetsa ngewe uko ngeze hano uzi ko aha hantu ariho nacaga ngiye kureba wa mupfumu dore buriya wa mupfumu akorera ruguru hariya niho yabaga dore ubona uriya musozi uriya hejuru wajya umbabarira koko reba nawe ishyamba nazamukaga nkazamuka mvira mu ishyamba nkaza ngahinguka hano mu murima nkakata amaha mu bigori nkatambika nkajya hirya iriya wagiye gushaka umupfumu abanyarwanda bajya bavuga ngo nta muntu wihuta nk'uwayobye ubu ngubu wajyaga kandi ubu wakubwira ngo uve hano ujye nko kugura ikintu ruguru iriya ntabwo wabishobora umva ye ariko buriya urebye ubona kirajya wari muzima sheri buriya reka nkubwire sibyo uretse ko ari uko wenda navuga ngo abantu tuyobywa n'ibintu byinshi ariko nanjye buriya numvaga nawe nasaze pe ni ukuri ku imana kiriya gihe nari umusazi wigendera nta bwenge namba nari mfite rwose nawe ureba ahantu nazaga gusesera nkaparika imodoka ipfiriya nkazamuka nkaza nkasesera ngaha nkagenda urumva ubwenge nari mfite ari ubuhe cyakoze nizere ko umuntu wari umujyanama wa mwiriya minsi mutakiri inshuti nta nawe neza buriya bintu urabyitekerereza cyakora umujyanama wanjye yari shitani mbese ubwo nakubwira ngo iki
umujyanama nari mfite muri kirya gihe yari shitani kabisa. Ni izina rya Yesu. Satani nukajya umuntu. None se nakubwira ko inshuti nayo itari iyi. Inshuti na Satani gute? Ariko mba ndi kubyicuza. Mba ndi kubyicuza. Ariko reka nkubwire ikintu. Reba hano nkubwire. Kugeza ubu ngubu ikintu kinshimisha si byo? Ni uko wabonye ko wari warayobye. Kandi ukaba waremeye kunkundira ukagaruka mu murongo muzima ukaba usigaye usenga ukaba usigaye utekereza ku mishinga myiza urabona ko tukikongera gutera imbere ni ukuri nimba biri siriyasi hano hantu tugiye kuhagura uri mu murongo mwiza pe kandi umbabarire Imana igufashe ntuzongere gusubira mwa biriya bintu ntukajye ugendana n'ibigabo by'ibimawumawe si byo umbabarire ukomeze gutyo twazagira kuri byinshi cyane Ubabara Ubabazwa n'imiruho Yesu shakisha Imirereho Wareba hirya no hino Ukabona abandi babayeho Bikagutera kwiheba Ugasazimbura gihe Nugasaze ijambo Esu buzima niki Mana ndananiwe Ndananiwe Banjisi